ndashaka guhenda hinda imana ahatari amazi havumira amazi narimire ndahenzi yera ahantu wabonaga imigezi yagukamanye yongera ivome yo kabyara ndeka mbabwira akantu kamwe nukuri kandi nuwiteko wakamishuriye ngo nkababwire yambwiye ngo mbabwire ngaracyafite icyo zose zafunze imana iracyafite ubundi buryo upfa kuba waje kugicaniro wizeye imana iracyafite ubundi buryo ese ubwo wabimbwiye mugenzi wawe ko imana ifite ubundi buryo nshuti yanjye kandi nawe nkurikiye nushaka wandika ka message ureba umuntu ugasunikira umubwire ngo imana iracyafite ubundi buryo tira zawe zarangiye imana iracyafite ubundi buryo batante bananiwe imana iracyafite ubundi buryo bashangazi badahari imana iracyafite ubundi buryo bamarene baragiye yoo imana iracyafite ubundi buryo banke yagusibye imana iracyafite ubundi buryo ku kazi bitari gukunda imana iracyafite ubundi buryo fiance wakurambagije yakuborotse imana iracyafite haleluya imana iracyafite ubundi buryo inzira zawe zarangira ariko iz'imana ziracyakomeje ariko abantu ko inzira zawe zafunga n'iziwanyu zafunga n'izaba muziranye zahagarara n'ahandi wajyaga wigoreka bacinga ariko imana iracyafite ubundi buryo la birazo lance lomeda shalom egide muganga yavuze ngo nibigikunze imana iracyafite ubundi buryo dogiteri yanditse urwandiko aravuga ngo ntabwo byashoboka imana iracyafite arara salawo sakaya imana iracyafite ubundi buryo umwana wawe ubona bitagikunze imana iracyafite izindi nzira wowe wabonye bitagishoboka ariko imana iracyafite ubundi ariko wambaye tugatera haleluya pelola sala emoda shebiri fodai ndagushimiye ko iri joro hari ubundi buryo uciriye abantu imana ni ishimwe yesu nashimwe haleluya haleluya twongere haleluya imana ibaha umugisha mwinshi amazina ni igihozo josiane ndi umugore nsengera igikondo kuri adeperi karugira ndi umuyobozi w'ijoro ryo gutabaza isenga buri wa kane saa kumi n'ebyiri nshimiye yesu unshyigikiye mu murimo nshimiye imana yashimye ko tubana uyu munsi nshimiye mama bishop wanekerejeho mu batumishi benshi bari muri uyu murwa ukantumira yesu akumpera umugisha mwinshi nshimiye mwebwe ndi kubona n'amaso ndetse n'abandi ntari kureba mwese mukurikije ijambo ry'imana imana yacu ntihabwe icyubahiro ndumva nejejwe n'imana kubana n'iri teraniro ry'umugore ku gicaniro kuko nanjye ndi umugore birumvikana iteraniro ryose riryoha bitewe n'uwo uri we ndashimira imana ko yangize umugore uyu mugoroba nkaba ngiye kuganira n'abagore ndetse nkavuga ku mugore ndumva binejeje mu mutima imana y'amahoro nibaha umugisha munyemerere dusome ijambo ry'imana ryanditse mu gitabo cy'itangiriro ibice 21 tugiye kuganira ijambo ry'imana ryanditse mu gitabo cy'itangiriro ibice 21 turahera ku murongo waho wa 14 ndasoma nihuta tugeze ku murongo waho wa 21 hanyuma dufatemo intego dusenge itangira ibice 21 murongo wa 14 havuga aya magambo avuga ngo Aburahamu azinduka kare kare yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi abihagayi abishyira mu rutugu rwe amuha n'uwo mwana aramusenda avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba ya mvumba ishiramo amazi arambika umwana munsi y'igihuru cyaho aragenda yicara amwerekeye amuha intera nk'aho umuntu yarasa umwambi kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa yicara amwerekeye atera hejuru ararira 17 imana yumva ijwi ry'uwo muhungu ndagira ngo utinde aha hantu imana yumva ijwi ry'uwo muhungu marayika w'imana ari mu ijuru arahamagara hagari aramubaza ati ubaye ute hagari witinya kuko imana yumvise ijwi ry'uyu muhungu ahari ndashimira imana haleluya imana ishimwe ko yumva narimvuze ngo abarokore dufite ikintu dutandukaniyeho n'abandi bantu twe dusenga imana yumva ayiwe ndumva mutabyumvishije imana imfashe kubera rero nakiriwe na mama bishop kandi avuga gahoro ndi kugerageza kugira ngo nazamure ijwi ubanza inahari ko mubayo ariko ndashimira imana ko imana yumva ariko niba byumvise ne reka mbabwire impamvu mvuze iki impamvu mvuze aka kantu hagati
mu ijambo nuko hari abantu tumaranye imyaka myinshi kandi basenga saa sita na nimugoro ariko basenga Imana itumva iyabo ntivuga haleluya iyabo ntivuga iyabo ntiyumva iyabo ntisubiza ariko twebweho iri joro twaje gusenga Imana yumva Imana yumva ijwi Imana yumva uko watatse Imana izi kumva uvuga gahoro nuvuga cyane izi gusobanura indimi Imana izi byose izi no kumva umuntu avugira mu mutima adasobanuye amaga haleluya Imana irumva oh. Nari ngiye kuvuga ngo ubwo majije kunywa gacyari ndi bufashwe ariko ntago nari bubivuge ndabyibagiwe kamvuge make amen se wanyikirije haleluya twongere haleluya ndagushimiye papa kuko wumva byonyine birahagije hanyuma Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari aramusubiza aha handitse Hagari wakiri izina ryawe arangije ahamagara Gihozo aramubaza ati ubaye ute Giho witinya kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu ahari haleluya haleluya haguruka byutse umuhungu umufata ukuboko kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye aka kantu gace w'umurongo cyama barukore tubanye bakaba babatije bose we Imana ibwira uwo muhungu ngo ngaho ibwira nyina ati ngaho hagurutse uwo muhungu umufata ukuboko kuko nawe iri joro Imana imbabare irigira ijambo ikuvugaho nirishaka ribe ryonyine rirasoza umwaka umeze neza haleluya iramubwira ngo kuko nawe nzamuhindura ubwoko bukomeye 19 Imana imuhumura amaso abona iriba aragenda avoma amazi yuzuye yamvumba ayamuzanira ayazanira umuhungu we nuko Imana ibana n'uwo muhungu arakura atura mu butayu aba umurashi abiki ntago Imana yabana nawe utazaba umurashi ntibishoboka kugira ngo ibane nawe haba hari ikintu yakubonyemo ayiwe ntago banyumvise nari mvuze ngo Imana yera kanagarukira aho ngaho tuvuga yangaya nari mvuze ngo Imana yokabyara buriya kubana nawe mu mateka yo kuva mu ivuka ryawe mu ikura ryawe mu ibyarwa ryawe mu ishaka ryawe mu kuzunguza ubwonko bikanga mu gucuruza n'ibifate ahantu hose watuye nibyemere mu kwangwa n'umuryango mu kuba abantu barakuretse hari impamvu y'Imana yatumye igumana nawe haleluya nuko Imana igambire kuzakugira umurashikazi Les befostans c'est la bine fort. Narisa byiyera do bene guide ngo yongere etanso before. Iguhereza amabuyenge yuzuye kugira ngo ubashe kohereza mu rugamba. Nagwe Imana yakunyuza mu bikomeye itagambire kuzakugira ukomeye. Abarokore bari hehe Imana yera. Haleluya! Nagwe Imana yagupanga mu mishinga y'abantu izadefoya izakomeza ndibure kukunyuza ku ikosi kugira ngo uzave mu ukomeye. Ngiye kuvuga Imana Satani nashaka yiyahure n'umuni na gahunda dufitanye. Mani himbazwe. Nagira ngo nkubwire ngo ibintu byose unyuramo ni ibikwegereza Imana cyane. Muririmbye aherutse kuririmba aravuga ngo uko ndushaho kumwegera amaso yanjye arahumuka. Haleluya! Uko urushaho kwegera Imana niko irushaho kuguhumura. Kandi ndayishimira yo kabya. Nishobora gukora umushinga utarimo ibigeragezo kuko ibigeragezo nibyo bitwegereza Imana. Bisobanuye ngo niba utajya ugeragezwa ntunyegere nta nicyo twavugana. Nta kintu navugana n'umusivili. Gutes. Ugomba kunyuriga kugaca ahantu ukabanza ugate ku gisirikare ugakamba kambukara uhagaze ukiga ikintu uzahereza abandi. Ntabwo ushobora guha abandi umutekano utarawize. Nari mvuze ngo iyera ikushoboreze ne bestance before. Yongera ikongera imbaraga mu izina rye. Nari mvuze ngo ahantu wari ugeze mu butayu butagira amazi ivumburemo isoko kugira ngo ukomeze urugendo mu izina rya Yesu. Ndafashijwe Gihozo. Kiza cyanjye sinakurindira kuko ntago twirirwanye. Nabwirwa n'icyo wowe wiriwe. Niba utari gufasha biterwa naho wiriwe. Ariko ndafashijwe. Kandi isoko iri aha hantu. Amavuta ari aha hantu. Nimutayatesha agaciro z'abasoreza umwaka baremeye igitangaza. Kandi uko ni ukuri. Domanuzi udatinya kubivuga ndahanuye nimutayatesha agaciro uyu mwaka uzajya gusoza ukiki kintu kizajya kivugira wowe utavuze haleluya haleluya ku buryo kizajya gitanga amakuru wowe utayatanze Imana ihimbazwe uyu mugore witwa Hagayi ndashaka kumuvugaho ibintu nka bitatu gusa ubundi tugasenga nta n'iminota bamaye ubwo ndavuga ngeze aho numva Imana ihimbazwe mfa kuba ari nijo ndavuga paka Yesu nahimbazwe ariko disi ni mundebe haleluya nanone
mugirira gutya nacyo bitwaye twongere haleluya. Bibiliya iravuga ngo uyu mugore witwa Hagayi yari umuja w'umugore witwa Sara. Hanyuma uyu mugore witwa Sara yari umugore witwa w'isezerano. Niba kubwira umugore w'isezerano ugira ubwenge uhite wumvamo kabiri. Hanyuma yari afite umuja witwa Sara afashijwe. Hanyuma uyu mugore yari afite umuja witwa Hagayi. Uyu mugore witwa Sara Bibiliya iravuga ngo igihe kigeze Imana yari yaramuzibyinda ntago yabyaraga. Amari giye kirekire nta rubyaro mwibutse ko ico bituru byaro ni umwandi turuka ku Uwiteka niwe mugisha nizo ngororano Imana y'abantu yahamagaye kandi abatarahabwa ni muhumure haracyari iziringiro icyanga gikunda nubwo byatinda na jambo Imana ivuga ngo rihere mana nireba imyaka nireba ubusaza nireba imihango ni muyimera icyo hariyo niyo kwizerwa niyo yonyine niwe mudogita rutaje ubaza ibimenyetso ayiwe niwe wenyine ujya kukuvura nta kubaza amateka ariko mana ndafashijwe muganga wacu niwe wenyine data wa twese ntagombera ko bamubwira ngo yafashwe atya nta banyamakuru akenera hagakeneye bene wenyine ngo bamubwire uko byakugende haleluya haleluya imana ishimwe imana ishimwe iyo ije kuvura nta bindi rebaho kandi umva kanu namenye uvuga ngo kagira inkuru ndi mu bagore bazi kuvuga muri iki gihugu ndavuga mana y'Isiraheli we uvuga ngo kagira inkuru mutere indi nkuru Imana yikuvuye de bostance nkurikira wakabyara we nkubwira aka kantu Imana yikuvuye isiga n'inkovu zisibye ago banyumvise iyo ari Imana yakuvuye n'abisigisigi by'ibikomere haleluya haleluya iyo Imana ikuvuye lebola zalama shalawita ngira ngo komeza ubivuge iyo Imana ikuvuye we igusigira n'imiti yo kuvura abandi kizakwemeza ko wakize no kubasha kuvura n'abantu ariko aba bagore ni abahemu haleluya ye iyo Imana ikuvuye rebola stance isiga stoki wawe isiga stoki wawe kugira ngo n'umuhisi n'umugenzi nibatambuka bazabona ikibavura mana nihimbazwe haleluya kanifate nasanze naho tugomba gutuza kangende gake amen munyikirize haleluya ariko nk'umuntu utanyikiriza yaba afite ikihe kibazo tuvugishijwe uretse nka karande wenda n'ibindi ntazi kuko waba undeba mu maso ntiwikiriza ukaba udafite ikibazo kibazo cyo turagisengera nyuma y'amateraniro ndabona bika haleluya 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 la passi for die la sika la mora uyu mugore wari umuja wo kwa Sara Bibiliya iravuga ngo igihe kigeze babona ko batakibyaye kwa bose Aburahamu na Sara barabiganira bati urabona ko imyaka idusize kandi Sara ngo niwe wari ushuhije urugamba buri yareka ngo uhamakuru yizewe nushaka ko inkuru iryo uzayiha umugore turazibara wewe tugakubitaho nizo twakubitiwemo naho twakubitiwe naho twanyu nta kantu twibagirwa ariko Imana ishimwe yahamagaye abagore haleluya nihimbazwe nukuri kandi yarakoze uyu mugore witwa Sara ngo atangira kujya abwira Aburahamu inshuro nyinshi aramubwira ati urabona ko kubyara bitagishoboka kuko Sara bigaragaza ko ntago yigeze imuvuga ivuga ko yari umwizerwa cyangwa yizeraga ahubwo Aburahamu niwe wizeraga ibyo Imana yavuganye nawe kuko inshuro nyinshi Imana yajyaga isohora Aburahamu ikamubwira ngo niba kwizera kwawe kwashize ngo bara inyenyeri redasire bofayi urere imirimo nzagukorera undi murokore wa nyawe ni umurokore ugendana kwizera ubu twe tugendana kwizera dufite ibintu twavuganye nima dufite nza kandi shaho tugenda nk'abantu wagira ngo byarakoretse tubyambara na bubu tugasuka tugahengeka tukumva umutima umeze neza kuko Uwiteka yavuganye natwe mana yavuganye natwe kandi niyo kwizerwa no kubikora nza ndagaruka vuba nababonye amen haleluya Abraham ngo yagiraga kwizera ko ibintu Imana yavuganye nawe izabikora ariko yari afite umugore utagira kwizera nari mvuze ngo uyu mugore w'Imana ikuri ndi umugore utizera iguhe inshuti zizera uganire n'abantu bizera haleluya rata uganire n'abantu bahuye n'Imana ikora mugore ngo
abwira Abraham aramubwira ati nge wahongere yahangaga sinkubeshye nta kizere ngifite ko ibintu Imana yavuze bizasohora none nkugira inama mugabo wanje umugabo ati kagira inkuru aramubwira ati dore umugobwa turi kurera hano witwa Hagayi ararya ubugari ararya isombe ararya isambaza aranywa amata igikoma gihari ni wukinywa amaze kubyimba kerageza tumubyaza umusaruro yo kuduhombera aramubwira ati ni Sara watekereje igitekerezo agikubita Abraham Abraham kuko yari umuntu wizera kandi w'umunyakuri arabimwemerera biravuga ngo nuko arangije Hagayi nekereza ngo umunsi umwe baramuhamagara ngo bamushyira mu cyumba ari uwo munsi Abraham ajya kujya gutera inda Hagayi ndabyibuka natekereza kuri Sara iyo ndebye arimo avuga mbona ukuntu yari ateye burya hari igihe ubona inkuru y'umuntu ugahita ubona karagiteri yari afite ubanza Sara yaramubwiye ati Abraham uretse kugenda tubanze tuvugane uretse nkubwiye gutera inda nta kindi Abraham uretse garuka garuka uribuka ko ari gutera inda gusa nta jambo Abraham kuko yari umwizera aramubwira ati nta jambo namwe impamvu yamubuzaga kugira icyo avuga ni uko mu Isiraheli ijambo ryitwa gusezerana iyo warekuraga ijambo ureka ibi ngibi abantu bagize ibintu byoroshye ubundi mu barokore ijambo yego ni yego oya ni hoya biremera ntibyemera nta yandi magambo kuko muri Isirayeli ijambo rimwe gusa ni isezerano rikomeye ushobora kuzahindura bikugoye ntago banyumvise ninza nzabaganiriza ku kintu bita ijambo ijambo tuvuga Imana ijya ikurinda kuvuga ibintu utazashobora ego aramubwira ngo ndakubwiye ngo Abraham umugabo wanjye ni ugutera inda ukagaruka ntugire isezerano na rimwe ugirana na Hagayi yego iyo Abraham aponyokwa gato akagira ijambo arekura ari gutera inda iri jambo ryari kumukoraho n'uyu munsi ariko kuko nta jambo yigeze avuga yaragiye atera inda aragaruka Hagayi nawe ntiyarazi iby'abahebura mu bahebura yari kataza amateka yawe nari ngusabiye ikintu nyinginga nyikubwire ese ni muvuga ngo turakwigize nago nzajya mbura kaya mu rugo ngo nyibure no mu rusengero munazajya abura kaya mu rugo ibure no mu rusengero mujye mu nyinginga ariko ibyo ni ibiki ndagira ngo mbabwire aka kantu Imana iguhuze n'umuntu ugusezeranya ibyo azakora nari mvuze ngo yera yo kabyara iguhuze n'inyangamugayo ivuga ijambo ikarikurikirana kuko dufite abantu badusezeranyije ibintu baramutse babikoze byaca ariko batubikiye ibyacu ariko ntibabirekura Abraham ngo aragenda atera inda arangije Hagayi ngo abahe ubuzima atazi neza uwo bagendana nari mwingingiye yera aleluya aleluya ahangaha ku mugore uri ku gicaniro ku mugore waje ku gicaniro ayiwe munkurikire nari nguhendahendeye yera yo kabyara inyemerere amina rata ubane n'abantu uzi kandi ubane n'abantu usobanukiwe ko ari abanyamasezerano ni wawe naza kuhakora menye ko ari gukora mu banyamugisha umugore ngo aragenda aratwita nta makuru afite yabo yaje gutwitira harangije gutwita ngo arabyara ngo amare kubyara kuko nta masezerano yari afite muri urwo rugo kanihute ngo igihe kigeze Sara byutse mu gitondo arinanura amaze kunywa inshyushyu arinanura yumva inshyushyu n'akawunga bimaze kumugeramo atuzi n'ikindi ati sezerera indaya sezerera ave mu rugo rwanjye abibwira Abraham bibiri igaragaza ko Abraham atahise yakira ibyo binavuze ariko nyuma yo kuko nababwiye ko yari umukiranutsi akora ibyo yagombaga gukora abibwirijwe ni yera iramubwira ngo ibintu Sara avuze iyi Imana nayo yaranunguye iyi twica imbere iyi twaje imbere nta mikino igira nta konji nta bintu byo guteta nta bintu ibintu byayo ni mu gisirikare iyi tubwira Abraham ngo ibyo Sara avuze ukibaza cyagiye Sara abwira Abraham ngo natera inda Hagayi yari iri kitavuze ati ibyo bintu mvuze ntagaribye ariko ngo bavuge gusenda iyo yahageze iti gira vuba vuba bakimbize basohoke ngo bahaguruka nk'inshoreke ahagurukana n'umwana aragenda ngeze ku ijambo rero no ku ntego y'ijambo ry'Imana ndashaka guhendahenda Imana ahatari amazi havumira amazi nari mpendahenze yera ahantu wabonaga imigezi yagukamanye yongera ivome yo kabyara reka mbabwire akantu kamwe ni ukuri kandi n'uwite ko bakamishuriye ngo nkababwire yambwiye ngo mbabwire ngo aracyafite icyo zose zafunze Imana iracyafite ubundi buryo upfa kuba waje ku gicaniro wizeye Imana iracyafite ubundi buryo ese ubwo wabimbwire mugenzi wawe ko Imana ifite ubundi buryo nshuti yanjye kandi nawe nkurikiye nushaka wandika ka message ureba umuntu ugasunikira umubwire ngo Imana iracyafite ubundi buryo tira zawe zarangiye Imana iracyafite ubundi buryo batante bana ni Imana iracyafite ubundi buryo bashangazi badahari Imana iracyafite ubundi buryo bamarene bara
buryo banke yagusibye imana iracyafite ubundi buryo ku kazi bitari gukunda imana iracyafite ubundi buryo fiance wakurambagije yakuborotse imana iracyafite haleluya imana iracyafite ubundi buryo nzira zawe zarangira ariko izimana ziracyakomeje ariko abantu ko inzira zawe zafunga nizi wanyu zafunga niza bamuziranye zahagarara nahandi wajyaga wigoreka bacinga ariko imana iracyafite ubundi buryo la birazo la selomeda shalom egide muganga yavuze ngo nibigikunze imana iracyafite ubundi buryo dogiteri yanditse urwandi karavuga ngo ntago byashoboka imana iracyafite arara salawa sakaya imana iracyafite ubundi buryo umwana wawe ubona bitagikunze imana iracyafite izindi nzira wowe wabonye bitagishoboka ariko imana iracyafite ubundi ariko wamara tugatera haleluya pelola sala emoda shebiri fodai ndagushimiye ko iri joro hari ubundi buryo uciriye abantu imana nishimwe amina rabini fora ari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo imundo zikavuga ari umunsi wabona bidakunda ariko ejo bizemera ndafashijwe gihozo iyo umunsi wabona nanzira mugore ngo bamusohora mu rugo bibiliya iratubwiye niho nasomye Aburahamu ngo amushakira imvumba amushyiriramo amazi amuhereza n'umutsima reka mbabwire akantu namenye ngahishuriwe mu kanya ndi gusomera ijambo nasanze abantu baduha impamba ishira ariko imana yo mu gihugu cyo mu ijuru itunze impamba idashira impamba y'imana urayirya imyaka n'imyaka impamba y'imana n'abuzukuru bawe bayiryaho ariko abarokore barakijijwe haleluya impamba y'imana impamba y'imana impamba y'imana sha urayibika ikabikika impamba y'imana impamba y'imana impamba y'imana uyigaburiraho n'abo mu cyaro bakarya bakijuta impamba y'imana n'abanzi bawe bayijyaho bagasangira fatika impamba y'imana nari mahendahenda y'imana ngo ibahe impamba yo kabyara muri ubu butayu bwumye imana ibahe impamba muri bihe bikomeye abagenzi yesu yongera abahe impamba yego rata yesu imana yongere iguhe impamba rata mu bihe bikomereye abagenzi imana iguhe impamba the pistas peloma selo bifo imana iguhe impamba kandi ndashimira iyera imana irambwiye ngo nimbabwire ngo ibahaye impamba ibaha n'isagurira abagenzi imana iguhe impamba ku rwego n'abagenzi nibakugeraho bazanywaho bakumva amazi aracyahari haleluya imana iyo iguhaye impamba iguha isoko ku buryo n'abandi bazavoma ibintu by'imana nibirangira ndafashijwe gihozo imana haleluya imana iri kumbwira ngo mbabwire ngo ibintu by'imana nibirangira n'amasaha yonyine wamaze imbere y'imana imana irayandika ikayabyaza impamba ashaka ikindi gihe imana ishimwe nuko twicaye imbere y'imana imana irabyandika ikazabibyaza umusaruro iturindira abana imana ishimwe impamba y'imana nirangira iz'abantu zirarangira bibiliya iravuga ngo nuko aburahamu yasezereye Hagayi atabishaka kuko ikigaragara si Sara wamuhaye impamba ni aburahamu amuha impamba amuha n'amazi ngo hanyuma aragenda ajya mu butayu mwibutse ko iyo abantu bagusezereye uhita winjira mu butayu mwibutse ko nta muntu waguherekeza mu butayu iyo uri mu butayu haba wenyine mama mukobwa mwiza iyo uri mu butayu haba wenyine nubwo wakwisiga ikirungo ntawe umenya ko wakisize nta muntu n'umwe uba kuri iyi si nta mama nta tonto nta tantine nta papa nta ako nta suzana nta tereza nta muntu waguherekeza mu butayu abantu baguherekeza ahantu hari amasoko ese bari hehe bano ba nibi amasoko iyo yaje abantu barabonewe ngo wanko baraza buriya bene wanyu barahari nuko amasoko ata ye talala salabo sikala enai distance iyo amasoko yaje baraboneka ma niyo waba uri mu kindi gihugu ndi imbere y'imana baraza baraza bakavuga ati ninge papa wawe sinzajya nkubera papa kuko amasoko arahari ikibi ni ubutayu mu butayu rero ubanamo n'imana gusa ndafashijwe kandi nzagaruka nafashijwe ahantu hari konegisi iryoshye mana yo mu ijuru kandi pe ndi umuntu uzi kugenzura ahantu sinjya mpfa no kujya ahantu hose habonetse noneho no muri iyi minsi biranakaze irwi iwacu iyo ngiyo mu cyaro ntabwo biba byoroshye ariko ndashimira Yesu ni ukuri ko yabishimye mama Bishop akanekerezaho kandi ndamushimira ko yampaye umwanya wo kuza kuko nabibajije Imana yarabimbwiye ndabanza ndamubaza hagezeho ndamwemerera mba nabanje kubaza imana nimba bikunda iranyemerera irambwira ngo nzabana nawe
naje mbizi rero ko Imana iri hano hano ntago ntago byari ngombwa ko mabanza ahubwo Imana yari yahabanje kandi ndabizi mwiriwe mu bihe byiza biranagaragara no kumugoroba kandi niri joro murarota neza nimuhumure murarota neza yes yes buri umuntu wese asinda ibintu yiriwemo Imana iraza kubana namwe harabana Imana ihindura iyi nzozi La piste foda uyu mugore ngo bamwohereza ubutayu arabukakamba wenyine n'umwana mu mugongo asohoka mu rugo kubera nta sezerano yari afiteyo birashoboka ko ushobora kugwa mu makosa kuba mu butayu ndahanuye ndabyumvise kandi iyo mane ndabivuga hagirijoro wakwigisha ni wanabwiriza ntibishoboka hano ubundi kuri iteriya nijoro ni yabahanuzi aleluya baba bashyizemo icyayi ubwo rero Yesu yaciye inzira bicamo neza nakubeshya nago nakubeshya kuko umuntu ashonje ahanura ibintu nyine bisa no kwa mezi ntabwo umuntu yaguhanurira inyama nawe azikumbuye ariko ndashimira Yesu sinzi umuntu wigeze kumbwira ngo mu byo wigisha ngo nukajye uvugamo ibiryo nzajya mbivugamo mwe mwariye kera njye ndiye vuba menye ibyanjye namwe mukamenya ibyanyu aleluya rata umuntu wese avuga ikoni ya kasemo ajya kuvuga amakoni y'abandi nazi iryanjye niryo ryabaye rirerire cyarivuga utahangarutse uyu mugore ngo yataka ubutayu ari kumwe n'umwana uko bagendaga niko bagendaga barya impamba impamba wahawe n'abantu uyirya itara kugeza akamonyi niko bigenda impamba y'abantu ntago igirangira ntago ntago igitinda ngo agenda yirya ngo ajye kugera mu butayu hagati neza impamba ibirashize n'amazi ararangira umwana atangira kurira reka mbabwire turi hano nk'abagore ndabizi dufite ibyo duhetse bitagaragarira amaso y'abantu bihora biboroga bihora birira naje guhanurira abakobwa bahetse bahora barira lebera zala hey! Shala stop afoda bihora birira kubera impamba yarashize ibihumuriza byararangiye ibihe byarashizemo ibihe byo gusenga byararangiye ya no meze vode ibihe bizashira abantu bahinduke abantu benshi bazibagira rya jambo gifatiro zisi nibutsa abasigaye begere ya ntebe bitwaza intwaro zose haleluya tuza tuamela fo wa musozi muze tuzamuke ku gicaniro haracyari ibyiringiro byo kubaho abandi bose baragiye abagumye ku gicaniro Imana irambwe ngo iraje ije kubahumuriza izanye ihumure haleluya ni muhumure nubwo impamba yashira Imana iracyafite amazi biravuga ngo nuko impamba iramushirana benitance imaze kumushirana umwana atangira kurira umugore yumva umwana nta wundi muntu umwumva reka mbabwira aka kantu mundebe mu maso mbahanurire ntago umwana wo mu butayu hari undi muntu wamwumva nishaka gusangiza abantu ubuzima bwawe kuko niyo bakumva ntacyo bakumarira kuko numva ndi guhanura Imana irambwiye ngo nimbabwire ngo wishaka kugira ngo abantu bagutwaze umusaraba kuko mu butayu ntawe utwaza undi sembagirene mbagi aleluya ariko witwikoreza imizigo yawe kuko natwe dufite indi yeee shala lastas so mwandebye koko mu maso abanura mbabwire ngo umutwaro wawe nta wundi muntu ufite shala bini folai ni wawe wenyine ni wawe wawikorera ni wawe wawugendana ni wawe wenyine rusaku rw'umwana wawe ni wowe urwumva wenyine hiko wivuga ngo abantu nibagusura baragusura ngo ubahe iki bakumarira iki tubi baragusura ngo ubicaze bajye ubanza ukamenya ubutayu urimo bamenye ibihe urimo baragusurira hehe nahuba nawe ntusinzira ngo ntabwo mwanswe bagusurire he bagusure mwe ubutayu bw'umuntu n'ubw'umuntu ku giti cye Imana yantumye ngo mwikwikoreza abandi umusaraba bibiliya iravuga ngo umuntu ushaka kumurikira yiyange yikorera umusaraba we amurikire yiwikoreza itorero yiwikoreza abaririmbyi wiwikoreza abantu turi kumwe ngo dusenge amina kandi Hagayi arabimenya aravuga ati umutwaro mfite nta wundi muntu kuko Sara yaramuhaye stop aramubwira ati ondoka hapa si kwako unajua giswahili wewe Hagayi ondoka hapa si kwako mwana arasohoka Aburahamu aravuga ati nshingiye kuri rya joro cyangwa ya manywa twari turi kumwe kamukubita impamba y'abantu
aragerageza nyine buri abantu bazagerageza ariko niba bageza aho bana niba wibavewa baragerageje cyo bari bashoboye nibiriya belase imana irimirambira ngo rimbabwire ngo abantu ibyo bari bashoboye nibiriya wirenganya abantu ratabantu mwarakoze byo mwari mushoboye nibiriya hanyuma ho tugeze dukeneye imana haleluya hanu tugeze dukeneye imana inyi inyariko Mana yanjye wavuze na kinyarwanda uzi dukeneye imana mpamba y'abantu irarangira nubwo bagukorera dote na fete nubwo bagukorera happy birthday na bya bindi ntazi bya shoti bebe n'ibindi ntazi dore ko ntabyo nakorewe sinjye amenye iyo mivu sinzi umuntu na biradisha wa kibondo cyubamba hafi yanjye numve byari byo cyane simba nzimbya iyo babigukorera ishuri ibihumbi ijana iyo ijoro ryakubye ubutayu burongera iyo bamaze gutaha ye ubutayu buzindukira iwawe bukagaruka bati buradisha wayarangiye ngwino butayu bukagukanura nawe ukabukanurira kubera iki ni igihe cyawe cyo kunyura mu butayu emera kumva ijwi ry'umwana wawe reka babwire akantu kamfashije ndafashijwe gihose iyo butayu bukuriye ugera ku rwego utakirira umwana uri muri wowe kandi reka mbahe amakuru yizewe ufite uwo mwana aba afite ubugingo aba bantu bari he ufite umwana aba afite ubugingo iyo utaye ubwashyushye umwana niwe urira si wowe umwana atangira kurira tarabifosa yesu aguha amafaranga ntukabura amafaranga twataramye abandi mba numva ngo barayagira dore uyagira n'uyu ni wenzi abandi simbazi haleluya mani guha amafaranga kandi reka mbabwira imana ntabwo igitanga ikintu udashoboye gutangaho ikora ikintu ugomba gukoraho nawe niko imana ikora iyo ubona uwitse amagambo gusa iguha amagambo iyo ubona uzabika amafaranga ukanayabikura irayaguha nawe uyaguhe ntukabura amafaranga twateranye ariko handagaruka vuba ungaruye mushumba ungaruye haleluya nari mbabwiye nk'umuntu ufite uwo mwana niwe ufite iki ubugingo yesu aguha amafaranga kibondo kandi hari ibyangombwa imana iguhaye hari ibyangombwa imana iguhaye mbonye ibihambura irabibohoye ndaje manure nabyumvise haleluya ufite uwo mwana niwe ufite iki ubugingo ufite umwana niwe ufite iki kuba uri mu butayu ariko umwana ari muzima nta kintu bitwaye imana kuba intambara zihari ariko umwana akivuga sha ayiwe kuba abantu bakwanga ariko umwana akirira hey waryama ukumva umwana arimo ararira taribifo nta kintu kuba bakubenga ariko umwana akiri muzima ye ikibi ni uko umwana yaba yagupfiriyeho umwana akiri muzima umwana akiri muzima mama bishop iyo tugeze ahantu hakomeye ntabwo ari twe dutaka umwana arataka umwana niwurira akavuga ngo aba data watunira umuniho umwana araniha uriya mukobwa ndagukubita urushyi rumwe niwe wongera kuganirira inyuma ndagukubita urushyi ngaruke nyobore amen reba ngewe mbanze nzivuge hanyuma izahura zivuga nyuma ni nge batumiye kandi bakurebaga amen muri hehe haleluya nari mbabwiye ngo umwana akiri muzima ntacyo bitwaye ngo umuhungu mwaratandukanye nagende abakiri iyo bajya baragenda apfa kuba asize umwana wakigize gute akiri muzima ikibazo si umugabo ikibazo si umugore ikibazo si ukuba utarabyara ni ukuba umwana wawe akiri saba abantu bari inaha ngaha cyangwa baragiye ikibazo ntabwo ari amashuri utakomeje igikuru ni uko umwana agira gute ari muzima kuko amakuru mafitiye umwana wawe aratunira akavuga ngo abadata abadata ku bwa gihozo abadata haleluya pene wasasi gaciro k'umwana ni uko bagomba kurira igihe urugamba rukomeye niwurira bibiri iravuga ngo ni uko ageze mu butayu umwana aramurira na buri kinamo umugore amenya ubwenge nabonye umugore w'umunyabwenge nabonye umugore wicaye ku gicaniro nabonye umugore wari ufite amakuru nubwo nta masezerano menshi yari afite ariko yari afite amakuru ngo agere aho ngaho aravuga ati ni ntabyo reka nururutse umwana ari uko nanjye ndi rukwange imana isobanura aya marira ubundi birakwiye ko hari ibintu wururutse bikajya ku ruhande rumwe nawe ukajya ku rundi imana igasobanura ayo marira ye ntabwo wagenda uhetse agahinda n'agahira imbere y'imana ngo bizavemo birakwiye kutareka agahinda hariya
hanyuma nawe ukajya ku ruhande mwembi mukarira Imana ikareba igikwiriye saba abantu bari nahanga cyabarimutse Imana imbabari igira ibinivangura muri wowe iranyiriranya kajagari n'ibivamo uyu mugore Code Password yarafite niyo kwitandukanya n'ibirira arabati nange ndayafite amarira ndababaye ariko n'uyu mwana arayababaye reka mvangura ibintu Imana isobanura ibintu ngo arangije yururutse umwana nkurikiraka kandi ngiye kukavuga kandi karakomeye niho ngiye gusoreza ngo yururutse umwana mutereka hari aranamwitarura iyo hari ibintu wirukije iyo hari ibintu wihambuyeho iyo hari ibintu wizituyeho iyo hari ibintu wiyuhagiye urabyimuka ukaje kuya yabyo Hakimana yaguha umugabo ugifite fiance ukirukaho ngo mana ngo urebe Karori ngo umundebere ngo ubundi yariwe banza utandukane nawe gato use nk'umutera umugongo hanyuma Yesu azakore Hakimana yakubakira ibintu ugifite ibindi wubatseho se barahari cyangwa batashye nagimana yaguhindurira amazina harandi mazina ukitwa biragusaba ko hari ibintu wiyambura haleluya uririmbye rutse kuri mbere avanga iyambure ibitari by'Imana Ngambare umwenda wera iby'Imana birangwa n'urukundo nimeza nimbabazi haleluya niyambura ibintu byose bitari iby'Imana aravuga tumva rero wa mwana we banteye inda mu bintu bya system ntago namenye ibyo ari byo narindi mu bizunga nta masezerano ufite habi wanyu habe niyo tujya none shuti yanjye ndabanza nkuyambura uje ku ruhande ibyawe bibanza bihindurirwa izina ngakuramo umwana jugunya hariya aritarura nk'ahantu umuntu yarasa umwami ngahagarara ku ruhande ararira n'umwana ararira marayika baba abantu bari heko haleluya kandi nje nimbona mwanyishimiye nzagaruka abantu batanyishimiye singaruka ntago nabeshe Yesu yaravuze ati nubuvuga ukabona batabwumva uzajye ku wundi musozi muragerageza munyishimire amen niyo bya kurimo uri handa handa bizi ngo ahita mwiyambura mushyira hari atangira kurira marayika manutse amenya ko uwo mukobwa yitwa Hagayi yakoraga kwa Aburahamu aravuga ati ariko uyu muhungu nta zina yagiraga ndafashijwe aramureba ngo asanga umuhungu ngo yumva amarira ye amarira azamukagera ku Mana ndakwingingira umwana uri muri wowe witwa Mwuka Wera ngo yongera kunire amarira ye agere ku Uwiteka gararira ngo marayika manuka atareba Hagayi ahubwo areba umwana ngo yumva amarira ye amina haleluya ngaramwegera ngo arebye umwana agasanga arimo ararira ahita amuvugaho ijambo rikomeye wanyinginze nkari kubwira uyu mwana yasohotse kwa Aburahamu na aderesi agira birashoboka ko ubuzima usengeramo na aderesi bugira na shusho bugira na zina bugira naguze icyerekezo ariko ngo asohokeyo yitandukanyije nawe Imana imugezeho iravuga ngo umva amakuru yize wa muhungu we nawe uzitwa ubwoko haleluya Imana yongera ijambo rikomeye ngo kandi bukomeye nubwo wavutse muri sisiteme mu gitayici no mu gikoboshye nubwo wavutse nta muntu ukwizera nta n'ukuzi nubwo wavukiye ahantu abantu bose batakwemera nubwo hari amazina wiswe ukiri mutoya nubwo ukiri gatoya batigeze bakugenya ngo bamenye no kukuhagira wambara utwenda tw'uruhinja ukikirwe nubwo nta biberuzi ariko umva uko Uwiteka avuze ngo uzitwa ubwoko ukomeye ubundi tugiye gusenga nimbwiye yera ngo iguhindurira amazina narivuze ngo Imana igira ijambo ikuvugaho hejuru y'amagambo y'abantu haleluya narivuze ngo hejuru y'abantu bakwatuye Imana igira ijambo ikwaturaho Imana ihita imubwira ngo nawe uzitwa ubwoko kandi nta nubwo bworoheje bugize gute gira gutya ngo ubwoko bukomeye akimara kwitwa izina bibireva ngo marayika wundi kumba ari gufukurira iba ahita abaza Hagayi ngo se urarizwa n'iki ati nyine kuva najya mu butayu urumva nyine ba Hagayi bafite amagambo menshi nasengeye aho baranyanga mvuye hariya nsha mushumera bumerekeje ba Hagayi bari bafite ibibazo nk'igihumbi kandi ntibabyibagirwa nubwo bashize imyaka 50 haleluya ariko ngo Hagayi bari babaza ati ubundi ufite cyagati nyine urumva baranyangaga sha urumva ku buryo nige nahagaze kurimba ibanyambura mikoro sha niba nawe bayikombe nta rushyi bagutaye ahandi baranagukubita kandi ugakomeza ugasa ibyino ntibyoroshye kubera iki ngo Hagayi atangiye kumbwira ati kuva nagenda ubudaye dore ukuntu byari arambwira ati gabanya amagambo umwana yiswe ubwoko bisobanuye ngo Uwimana yise izina imufukurira n'iriba ryo komeraho Uwimana yahinduriye izina haleluya muririmbye arimbye ngo musinyiri cyandi bifuza komba ahubwo ni iki Imana ishaka komba cyo reka mbabwire narahindutse yampinduye izina andi ndi izina rishya ya Imana iguha izina rishya ijya
abo muryango we batibuka Imana iguye izina rishya amuhindurira izina aramubwira ngo dore umwana yahindura izina agihindurirwa izina iyi Imana iguhindura izina egare gufukura isoko ese muri hehe reka mbabwira akantu kantangaje iyi Imana ijya gufukura isoko nihera kuba muziranye ayiwe nago munyumvise iyi Imana ishaka kugufukurira isoko irabanze igafunga connection z'abantu bose waruzi bisobanuye ngo nari ntangarije abantu bari bakuzi ngo nibahebe kuko Imana yamaze gufukurira indi soko harabari bategereje kuzabagarukira ariko babwira ngo nago bigikunze Imana yafukuye irindi soko haleluya ariko iyi Imana yafukuye isoko bari bagutegereje nago bakubona pasara bari bazi ko byanga bikunda azagaruka ngo amare kuhereza umwana amazi yo kunywa mukubita umutima bararya bamaze guhaga mukubita umugongo ashyiraho agashoka ahita atambuka nk'umuntu wahinduriwe izina reka babwira makuru munde reka kano nkavuge Imana yanjye we reka namwe sinzi uko ubwo mwandebye mwandebye mu maso nkagira isoni akimara guhindurirwa izina uramenye izina Imana nirihindura ntukajye kure y'abantu batari bakuzi gihe tugaruka muri karitsiye agaruka kwa Sara yetse umwana bambwira ati mumeze mpu Sara atangira ati eh ujute eh nakubwiye kuda arambwira ati tonde metse umuntu w'ubwoko bukome amazina yarahinduye ntago tukiri babandi ajibe ajikaramanwe ntago tukiri babandi hano bari bakuzi naga ari kukimeze amazina ya Imana yarayahira ukiza kugicaniro Imana isi yahindura ukinjira no kugicaniro Imana yagukuye mikoshi ukinjira no kugicaniro hari imbaraga Imana yagukuyeho wigira ubwoba Imana irambwiye ngo yagutandukanije n'iby'abanyamahanga kandi ndahanuye tugiye gusenga enestafora Imana yaguhinduriye izina Imana yaguhinduriye kandi reka nkubwire amakuru yizewe Imana iguhinduriye izina irihindurira n'abawe Imana yambwiye ngo mbwire abantu bamwe bankurikiye ngo bikomeza kwita umwana we ngo ni mu muryango kwa runaka ngo nibyo akora ngo wagira ngo niwe shingo ndumva uyu mwana mana ko dore ngo ubundi bwoko bwanyu niko bamera oya ukimara kwakira Yesu mama Imana yahinduye n'abantu hetse twahindutse ubwoko bukomeye aho abantu bari batuzi ku masetani ntagariho tukiri haleluya ntabwo tukiri abo kugasima ahubwo turi abo ku ibaraza ry'Uwiteka turi abo mu marembo y'ijuru turi abo ku gicaniro ntabwo tumeze nk'abandi nubwo babona tumeze nk'abo ariko ntabwo tumeze nk'abo utundi dutunzi bwatungisha abandi nafashijwe gihozo Imana yambwiye ngo mbwire abantu bankurikiye ngo mumenye kumenya abo muri bo muri ibyo byaritse kuri mbavuga kuki mutamenya abo muri bo bantu b'Imana ese ni muzi ko muri abambasaderi muhagarari z'inijuru ku isi abo mubwiriza mubamenyesha iby'iwanyu ntabwo turi abantu basanzwe reka abantu be kukurebera mu ishusho ya kera ahubwo babwire ngo njye nahinduriwe izina tugiye gusenga ku gicaniro cy'ugoroba umugore wese wakandagiye ku gicaniro umugore wese unkurikiye mu ingingi y'ijuru Imana iguhindurira izina waje ahangaha ufite ukuntu abantu bakuzi waje ahangaha hari ibintu bidasobanutse wicaye ino minota ingana gutya hari ibintu bitameze neza nari nsenzi yera ugihindukiza amaso usanga isoko y'amazi inyuma yawe ugihindukiza amaso uhure n'isoko y'amazi haleluya kandi ndashimira Imana kidatanga amazi yo mu gikombe cyangwa muri niri iyo Yesu aguhaye aguha isoko kugira ngo n'abandi bazavome kuri iryo riba iryo riba Imana yafukuye kubw'uwo mwana n'uyu munsi wa none iryo riba riracyahari iriba ry'Imana n'irisibwa n'abantu tugiye gusa nari mvuze ngo Imana isoko yitwa akazi bitume wahesha n'abandi akazi nari mvuze ngo Imana iguhe isoko y'ubuzima bitume wakwatura abandi ubuzima nari mvuze ngo Imana iguhe isoko y'amahoro bitume n'abandi bose bavoma amahoro iwawe haleluya ntabwo dusa n'iby'abantu bavuga ahubwo turi abo Imana yavuganye nabo nasanze mama musumba ari kuvuga ijambo rikomeye yavuze ngo iyo umuntu ataranyegera ntekereza ukundi ariko iyo anyegereye yumva isoko haleluya bivuga ngo kugira ngo usobanukirwe ikintu ni ukukegera Imana ishimwe tugiye gusenga ndashaka ko uhinduka isoko mu kazi bajya bakuru bakavuga ngo ariko dufite uyu muntu adahari ntabwo byavamo iyo wahindutse isoko uhinduka wanted kandi uri umuntu uri wanted ntabwo abonwa n'umuntu uwo ari we no hari n'abantu bafata nimero yo kuguhamagara bikanga akavuga ati ndahera hera ndamubwira mpereye kubera ko uri wanted muri wowe harimo utanga ubuzima mugore umwe ejo bundi aha rwose umugore umwe aherutse ngo guhura na Yesu kwiriba tugiye gusenga ngo yaraje kuvoma aza mu gihe abantu bose baryamye hari igihe ibibazo bikugwirira ukajya ugenda abandi basinziriye
ugacunga igihe cyo kukinisha akaba ari bugenda waba wanagize ngo waje ahantu hari abantu uzababona no mu rusengero abantu turabagira ukabona araje yomboka yicaye inyuma ntabwo usho kumuntu yicaye imbere kubera iki igicuka arimo ni kimwe mera kwicarana n'abandi uyu mugore nawe ngo niko yarameze kuyabaga mu mwijima utamwemerera kwegera abantu hanyuma ngo umunsi umwe ajya kuvoma ngaje kuvoma uwo munsi ahura na nyiri soko narimvuze ngo nyiri soko yongera dudubirize muri wowe imana izana ibyishimo imana yongeriza n'umunezero imana yongeriza n'ibiganiro muri wowe imana izana ihumure umuntu nakureba mu maso yumva ihumure haleluya imana ikugira ihumuriza umuntu nakureba utaranavuga yumva arahumurijwe no posting ifoto gusa ifoto umuntu nayireba avuga ati nshingiye ku mateka y'umuntu Yesu arakora mugore ngo hagera asanga Yesu yahageze aramubwira ngo yaba waruzi gusabye utuzi wakamuhaye kutuza akahita umusaba akaguha ku mazi azahora adudubiza mu nda yawe ngusabiye kutifasika kandi ibintu ndi kuvuga ndi kubona Imana iri kubirema mu bantu ubundi buriya nuko bidashoboka kuwa kabiri nari buzagaruke ngiye nkaza nkareba kuko ndabizi neza hari ishimwe Imana iri kurema rino joro nta muntu watindanye n'Imana nigeze mbona ngagenda Imana imusezereye amara masu uzabaze nta muntu wigeze atindana n'Imana ngava imbere y'Imana agende gutya yaba byashobokaga kuwa kabiri twese twari kuzashima ndabizi neza Imana iguhuje n'umucyo hari abantu Imana ikuyemo umwijima hari abantu Imana imaze umubabaro w'igihe kirekire hari abantu barimo kuvugira mu mutima ngo abandi bazi kuvuga ibikomere byabo ngo ibyanjye sinanabivuga ibyo Imana irabiheshya ibikuye ko ugiye kuba umucyo uzajya ubitekereza nk'amateka umuntu Yesu yagezemo ibintu bye bitekereza nk'amateka hari abantu duhura bakambaza ngo niwe yagiye uzongo wa undi ngo wigeze gusonza ngo akarwaza bwake ibyo ni amateka iyo Yesu ageze ibintu bibara nk'amateka bakamaze ati gusa uravugisha ukuri wari utwite inda y'amezi umunani nipimishije ku muhima ni naho nabyariye mfite ibiro 38 rwaje bwacya abana bane hirya ni ikosa y'iwesi kiririre njye nabo nyiriri byanjye byarakemutse ayiwiki siryo ni ikosi ntabwo ushobora kwambara iranga utaraciye ku ikosi kandi iyo waciye ku ikosi utegerezwa kuza ukajya ku rugamba iyo uvuye ku rugamba nibwo bakoma amashyi president akaza akakwambikira nkabitewe na hano vuye rero nago mushaka kurwana murashaka kwambara mutarwanye ntibibaho ko baramvuze twe baratuvuga bakanandika ko bamvuze ngo none groupe na ise nyivamo ngo gye nago nzongera gusinga ku kabiri shanguzi none ngo ubarandeba are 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 nibe nawe no kukureba gusa twe barakureba bakanakuroga kandi ukagaruka nta muntu numwe nigeze mbona uhunga mu nzu y'Imana ngagira amahoro aha ngaha niho twageze tutambaye turambara aha niho tugera turi kurira tugaceceka aha niho tugera tunanutse tukabyibuha aha niho tugera nta jambo Imana ikatwigisha kuvuga haleluya aha niho twomorerwa inguma aha niho imibabaro yacu ishirira iyo rero uhahunze uba ufite ibindi bintu barikiye nta muntu uhunga mu nzu y'Imana kandi mu nzu y'Imana si kwa Tereza si kwa Suzana si kwa Marita mu nzu y'Imana ni imbere y'Uwiteka aha ni kwa papa tugiye gusenga shaka gusengera abantu mu byiciro bitatu gusa nkahita nsoza umuntu wa mbere ni umuntu ushaka kubwira Imana ngira ijoro ndumva nshaka kongera kunyigisha kwiyunga nawe birashoboka ko mu by'urugendo rwanjye nakozemo amakosa ameze nka yahagaye birangira namenye isezerano mpetse birangira nkoze amakosa hari ibyaha bikude bikurega imbere y'Imana ukeneye kubwira Imana ngo nyeza urapfuka amagusa dusenge niwe muntu ushaka kandi arimo iki Imana yambwiye uratinda agenda ahita agenda ntabwo njya amenya kwinginga nta nubwo njya ugira umutima wo kukubwira ngo turaguhenda nta muntu wamenda henze kuza ni inaha ni hatari ni ku gikoboyi ni ukwinjira ari danje usoho kuvuga utuwite kundengere rero ntabwo nabona umwanya wo kukubwira ngo turaguhenda henze itekerezeho ntacyo witekerezaho urabizi neza urabizi amakosa waguyemo amakosa urabizi ko hari ibyaha waguyemo urabizi ko hari ibintu byagutandukanije n'iyo urabizi ko iri joro kuyibwira ngo ngera unabare ntabwo byakorohera kuko umutima wawe ufite ibindi bintu hanyuma abwira Yesu ngo mvana mu nzira mbi ushyire mu nzira nziza umbabarire gukiranirwa umbabarire intege nke zabonetse umbabarire gusenga saa cyenda narabiretse umbabarire kwiyiriza ubusa narabiretse umbabarire umurimo wawe narawuretse umbabarire kuririmba ntabwo mbikora hari umwana umwe nahoze numva ahantu mu iteraniro narindimo numva baramubwiye ngo runango turirimbire ngo wapi twahaze oya ntabwo uramenya aho uri biriya nabyo ntibibaho ubundi iyo wibutse imirimo Imana yakoze no kubuhaga igifu cyawe kikakira uturirimbo pela salawa zaragide hari ibintu tudakwiye kuvugira imbere y'Imana tugira ubwenge dutinye twubahe Imana iduhaye ubuzima hari abandi bari kubaga igifu byanze Imana iduhaye ijwi hari abandi bari kubagwa mu muhogo Imana iduhaye ubuzima hari ababyeyi bapfiriye ku bitaro hari abakobwa Imana ukazijyanye hari abantu
mutima niyo kwizerwa niyo kuvugirwa niyo kuririmbirwa niyo gukomerwa amashi niyo kuvugirizwa imundu niyo gukorera igihe cyose tukiri bazima yewe niyo nabandi mu bitaro twemerewe kuyivugira nta mpamvu nimwe twashyira imbere y'Imana kandi ibintu by'Imana nimukabikinishe iminota yose birakora nta munota w'ubusa barahari baririmbaga barahari basengaga bavuye mu murimo ariko uyu munsi wa none satani arabamize iyo usohotse ku gicaniro gatoya neza neza niyo kiti kwica hanze aha tugiye gusenga twinginge n'ubundi mu mabishopu yigere hino atwingingira Imana arambuye amaboko aduhenda indara Imana ijoro itubabarire nimara kutukweza nahita mbabwira ikindi kintu kimwe dusengera hanyuma tuhite dugera ku musozo Yesu abaha umugisha karimo data turacyari imbere y'ubwiza bwawe data turacyari imbere y'intebe yawe uracyari umunyembabazi w'ibihe byose turi imbere yawe mucunguzi mwiza imitima yacu iciye bugufi mwami turagusaba imbabazi aho twacumuye mwami wanjye tubabarire twirengagije ubuntu bwawe twirengagije ineza yawe twagucumuyeho tuvuga twagucumuyeho tugenda twagucumuyeho dutekereza twavuye mu buntu bwawe twavuye mu mbabazi zawe twirengagije urukundo wadukunze turakwinginze nyaguhora ku ngoma turagupfukamiye nk'abagore ku gicaniro turagupfukamiye nk'abakobwa ku gicaniro yo hongera turebane amaso y'imbabazi mucunguzi mwiza dore ko intebe yawe ukiyicayeho babarira umumama turi kumwe babarira umumama udukurikiye babarira umukobwa turi kumwe babarira umukobwa udukurikiye nuzadukurikira maze nyakubahwa umubabarira ibicumuro bye byose buri kintu cyose cyadutandukanyije nawe nyaguhora ku ngoma turakwinginze ngo tubabarire zura impano ziturimo kugira ngo tugukorere tuguheshe icyubahiro duhagarare mu murimo igihe gisa nk'iki yo mwami turabikenera tubikatunanira twagira imbaraga zo kugusenga bikanga ariko umanutse nyaguhora ku ngoma izo mbaraga ukaziduha ni ukuri twabikora yo ibyaha biratubuza kukuza imbere ibicumuro bikatubuza kukwegera ariko uracyari ku ntebe y'imbabazi mucunguzi nta wundi twahisemo ni wowe kuko uri umubyeyi w'umunyembabazi kuko mwami wanjye iyo tugutakambiye uratwakira iyo tuje imbere yawe uturebana imbabazi imbabazi umugabo ataturebana twamucumuyeho imbabazi umwana atatugirira turi ababyeyi be nyaguhora ku ngoma uri umunyembabazi w'ibihe byose turakwinginze ngo tubabarire mwami wawe tubabarire mucunguzi tubabarire papa mwiza wo mu ijuru aho twagucumuyeho hadutandukanya nawe yo abagore baragenda bagacumura bavuga bagacumura batekereza bagacumura yo tucumujwe n'utumanyu tw'umutsima mwami turakwinginze ngo tubabarire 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 babarira umukobwa upfukamye imbere yawe babarira umumama upfukamye imbere yawe babarira udukurikiranye mana yo tuje imbere yawe kuko tuzi ko uri umunyembabazi tuje imbere yawe kuko tuzi ko utadusubiza inyuma tuje imbere yawe kuko tuzi ko yo ibyo tukubwira byose turakwinginze tubabarire mucunguzi urakoze uragohora ku ngoma urakoze urakarama kuko wumvishe gutaka kwacu urakoze kutubabariye urakoze kongeye kuduha amahoro yo mu mutima urakoze kongeye kuduha inyota yo kuza mu nzu yawe urakoze ko wongeye kuduha inyota yo gukora umurimo wawe urakoze mwami urakoze data urakoze kongeye kuvugurura amasezerano urakoze kuturemeye amashimwe urakoze nyagora amafi yose ntabwo ipfukamire ibyaremye byose nibivuge kuri uwe
izina ryawe nirihabwe icyubahiro yo tugukomeye amashyini impundu urakoze nyagora reka buri muntu wese ufite icyifuzo ahagarare ku maguru ye azamura ikiganza cy'iburyo hanyuma dusengane imana ku cyifuzo cyawe ongera ubwiza imana ukuri kandi ubwo wamaze kwijishura ibyaguhambiraga ukabishyira ku ruhande imana ibasha kumva ijwi ryawe nyemerera uzamura ikiganza cyawe cy'iburyo duhenda hendi yera dusengane tuzamurane mu buryo bw'ibyifuzo petance before the imana irambwiye ngo muri ritano harabana imana ihaye ibitotsi batajyaga basinzira kandi imana irambwiye ngo harabana ikije indwara yo mu nda tando before the enayi imana irambwiye ngo harabana ihaye icyangombwa kandi harabana iburaniye yego rata yesu imana irambwiye ngo harabana imiryango yabitanze magakiza bamaze igihe kinini barira deborezemo henasere before Penigide restansoma Imana irambwiye ngo arabantu yongeye guhagurutsa mu murimo Imana zabo zari zarazimye yongeye ibagarutseho ni ku Imana ivuze Je ni wotayi kandi irambwiye iki gicaniriro ngira gikongeje yenyegeje umuriro ni ku Imana ivuze harabantu Imana igaruye bari baragiye Imana iravuze ngo ije kubaka igicaniriro cy'amateka nkuko yabisezeranye namwe ni ku Imana ije kubikora Imana ishimwe kandi Imana irambwiye ngo arabarwaye ikijije abari bari mu bitaro n'abari mu ngo irambwiye ngo irabahagurukije hebini vodayi menestansere gide perifo kandi Imana irambwiye ngo ari ubugingo bw'abantu yejeje pelansikita hari abantu ihaye imbaraga zo kunesha ye shandoma tugiye gusenga shabiri vole destanse tompe fo hari abantu bari kubwira imana ko bakeneye icyerekezo imana ibahaye icyerekezo shede mando menedo bifo hari umuntu wari uri kubaza imana ngo se uriya mugabo mwemere ashobora kuba ari umukobwa wayibazaga ngo uriya mugabo mwemere imana iravuze ngo mwemere izabana nawe kandi guhaye ibimenyetso bifatika bikomeza ko iri kumwe nawe hari abantu imana igiye gushyingira hari abantu imana ihaye amahirwe shandomere gide kandi hari abantu Imana igiye gukorera amakwe niko Uwiteka avuze hari n'abantu bari babanye badasezeranye dore Imana irabasezeranyije niko shirima edomasefo yari irambwiye ngo abantu bazanye ibyifuzo by'abana Imana yabyumvise hari umwana Imana ihaye ubuzima nabonaga yaravukanye ubumuga ariko Yesu aravuze ngo azamukiza shareho mane vode gide Imana iravuze ngo itanze gutsinda kandi hari abana batari bafite ubwenge Imana ibahaye ubwenge kandi iravuze ngo n'abari bafumaze igihe kinini bari mu bizami biga Imana irambwiye ngo izabagutsinda n'abadukurikiye biga Imana iravuze ngo acire ubwenge ni ko Imana iravuze ngo hari abantu ihaye amaperime kotalamanda sheome gide heni wasta fode gidima penifora hari umuntu umaze iminsi bamutereza imyuka mibi yarabuze amahoro yabuze uburyo yarivuje biranga Imana irambwiye ngo iguhagurukije ku gisasiro Imana iravuze ngo ihagarike izo mbaraga mu izina rya Yesu irambwiye ngo ntabwo abarozi bazongera kukugiraho ubushobozi Imana ishimwe taliwisa mone gide kandi Imana irambwiye ngo igicaniro nta muntu uzongera kukizimya ebifo tanse enebo tasika Imana ivuganye na mu bishop ngo iguhaye ubutware wikwitinya humura muri wowe harimo izindi mbaraga kandi Imana irambwiye ngo izagukoresha ibikomeye iyeri irambwiye ngo niki gituma buri gihe uyibwira ngo ntabwo uzajya uhora imbere y'abantu Imana yavuze ngo mbese Mose yigeze yibaza ngo ntabwo izajya uhora imbere y'abantu Imana yavuze ngo yaragutoranyije imbere y'aba bagore kandi izaguhera mu mugisha Imana yavuze ngo ibikurwanya ntibizagushobora kuko ushobora byose ari muri wowe ni ko Imana ivuze kandi Imana yavuze ngo sura urwego gusa urundi rwego Imana ifunguye yego rata yesu kuko mbonye hari ibicaniro bikwiriye ahantu hose mu ntara zose z'igihugu no hanze y'igihugu Imana yavuze ngo ibicaniro by'abagore ntabwo bizazima batarevo sayini agukoresheje iby'ubutwari niko Imana ivuze Imana ikurinze kuvunika utsikiye kandi yari irambwiye ngo imitego yose baguteganaga izagufata niko Imana ivuze bona sakita turuzajya mu mva ya ushaje kubera ko uzaba nyina w'amahanga ni ko Imana ivuze ene wa bifo impfubyi nyinshi zizarira ku biganza byawe kandi nta muntu uzakurwanya ngo agushobore ni ko Imana iravuze ngo hari inama zizarema ariko Imana ntabwo izaba izirimo ni ko Uwiteka avuze Yesu we shando megide Imana iravuze ngo arabani kurwanyirije ni kimenyimenyi zabimura ibakuri no ibajyana ahandi
kugira ngo bamenye ko ari Imana yavuganye nawe. Tugiye gusenga dusengera ibyifuzo. Hari umuntu Imana ikijije ibere byari irimo imisonga. Imana yavuze ngo ikije kanseri muri iteraniro. Imana ihimbazwe. Amina rabifo. Hari umuntu urwaje umwana n'ubu tuvugana. Mukarambwe ngo arimo aravuga ngo ariko ko batabivuzeho. Imana yambwiye ngo uwo mwana ntago azapfazarama. Kuko Uwiteka azamukoresha ibintu bikomeye. Nuhumure dataramuzi. Riria n'ishuri riri wawe kandi rizarangira. Tugiye gusenga. Umuntu wese arava mu mwanya we. Ndashaka ko dusenga wimutse. Gira ahantu uva. Gira ahantu uva wewe bishobokera. Habirashoka ko badukurikira wenda uri ahantu badakunda. Ariko niba uri ahantu uri nko mu cyumba zengurukamo biremewe. Sanga umuntu utera intambwe wimura uburyo. Usanga umuntu witarura. Ujya ahantu marayika kunihire. Ujya ahantu umwana arire. Hanyuma marayika w'Imana agira ikintu akora. Tugiye gusenga n'Imana dutwazanye imitwaro. Niko bibivuga ngo twikorerane imitwaro. He ni bifolance. Hari abantu Imana iteguriye ingendo z'amahanga. Kandi izo ngendo ngo ni z'umugisha. Bivuga ngo ingendo zose zirimo Imana, Imana irazifunguye. Kubera ko hari ibyo mugiye gukorera Imana. Imana ihimba. Ala mase folewa. Shewo de gide. Hari umuntu warushaka gusanga abantu be ahantu bari. Hanyuma Imana yavuze ngo irabifunguye wumva uragenda. Kandi Imana irabyemeye. Tugiye gusenga. Hari umuntu uri gutaka abwira Imana ngo si byangombwa. Ko muri yavuganye nawe irabizanye. Kuko Imana ifite imbaraga zishoboye. Tugiye gutasebo. Heniwa zabinifo. Shando gide mora. Heniwa tasabinifo de gide. Shandoma. Henita fola. Dore hari kado Imana imanuye. Kandi harabana igiriye neza. Harabana Imana ngiye guhagurutsa igiye gukoresha ibintu bikomeye. Niko Imana ivuze. Harabana Imana igiye gukoresha ibintu bikomeye. Irambwe ngo nongere mbisubiremo. Ngo nubwo mufite ubwoba. Ariko Imana izabakoresha ibikomeye. Imana ishimwe. Imana enewo before. Menetaso before. Muri iterano harabana Imana ibabariye. Kandi irambwe ngo dore ubugingo bwanyu ndabwanditse. Imana ishimwe ko hari ubugingo izuye muri iri teraniro. Haleluya. Data turagushimiye. Genda wimuka. Turagushimiye imirimo yawe ukoze. Turagushimiye kubwo ijambo ryawe. Imana yaduhamagaye kugicaniro. Ikaduhamagara n'abagore n'abakobwa. Iravuga ngo tuze kugicaniro. Umuriro wawe ntabwo ujya uzima. Umuriro wawe urahindura. Umuriro wawe uratwika. Umuriro wawe mwami utanga ihumure no kubona. Mu izina rya Yesu duhamagaye Imana yumva gusenga. Iyo twiringiye Imana ya Yakobo. Iyo twabonye turira. Yatuzuye mu ntambara, yadukomereje amaboko, yahindiye twimanye. Ene to pasevo, Imana dusenga ikatwumva. Mana ntabwo ari rimwe si kabiri, twabonye ineza yawe. Wowe uvuga bikaba, wowe utegeka bigakomera, wowe uhindura ikirere kigahinduka. Asili before, wowe uhindura umusumba akaba umwami, wowe uhindura umuja agahinduka udasanzwe. Imana byiringiro by'abizera, itareba kavukire, itareba amashuri, Imana itareba urugero abantu batugereramo. Pelala salama, shandore gide bonifo, heni wo destanse binifo, ndabizi waje muri iri teraniro, hari ibyo uje gukoramo bidasanzwe, iri joro hari imitima uhinduye, tuzamuye imbere yawe, n'ibyifuzo byacu Mana, waravuze ngo befora, tuze twenyine twihererane, Uwiteka Imana yumva gusenga, tuzamuye agahinda kacu, tuzamuye amarira yacu, tuzamuye imibabaro yacu, Shara de posaiba. Uko wahoze kera n'uyu munsi ni kukiri. Duteze inda zacu ngo uvuburemo amasoko y'imigisha. Heni wosi karamando. Duteze akanwa kacu ngo wuzuze n'ibyo umunezero. Shandi masti fodayi. Duhindurira amateka ujye uyahindura. Ongera utugaruke wowe Mana. Hari Imana ufunguye ahantu. Ongera udufungurire amayira. Garura inzozi zagiye. Garura amayerekwa yagiye. Garura ijambo muri twebwe. Ongera utugaruke. Natwe twemeye kugukorera. Shida fola hene bone stanse shando mere gute. Imana itibagirwa abo yahamagaye. Bonye hari abantu ukijije amaguru, hari abantu ukijije mu nda, hari abantu ukijije imigongo, hari abantu ukijije imitwe. Haleluya. Uri Imana ikiza indwara. Bonye udukiza udukiriza n'abacu. Bonye utubohora imitima. Bonye utumara umubabaro. Imana yumvise agahinda ka Hagayi. Wumva amarira yakuriye. Wumva akarengane yagize. Uramutabara. Wowe umenya aho twababariye. Wowe umenya agahinda kacu. Wowe umenya intimba n'amarira. Wowe wumva amarira y'abagore n'abakobwa. Wowe wavuze ngo urise w'impfubyi. Wowe urera ntutoteze. Wowe urera ntugire inyuro. Wowe
shall be for us. Turagushimiye, ngushimiye iteraniro ry'abadogiteri mbonye muri iteraniro. Hari abaganga buruke kuduciza, hari abaganga bari kutuvura, hari amavunane n'ibirarane byinshi dufite, hari kuri Imana imari birarane, umubabaro w'igihe kirekire ukawumara, umara gahinda bikemera. Shiwa taloza langima, ebira zobifo, Imana imara gahinda, Imana isobanura ibidasobanutse, Imana rebo sansoma, Imana etando gite, Imana dabinifo, to pase la masse gode, shando bifolai, eni otasika, eni binifora, nagudu seze la mara masanari wonye, ponyari stoku sukamuri tukwebge, haribi nuzanye, kani levai, ijambo de wajarambi yungo nimjiza na gari nini, kujia ngu teme mumutima yungo tuzabona, nagushimiye, harimfu kuya agati muri tukwe, fusirje, harimfa ukuyeho, ndagushimiye utopesa inigide natwe twemeje kugukorera mu mitima yacu duciye bugufi twebwe n'inzu zacu n'abana bacu tuzakomeza tugukorere kuri Imana itabesha haleluya tugufitiye icyizere uracyakora n'ibindi ene destance binifo shando menegide urambwiye ngo hari abantu bohoreje ibyabo byari byaranyazwe abamidiyane barabinyaze dore urabinyaguye urabigaruye Amina rabifo hari abantu haya bana muri iteraniro uravuga ngo utanze kubyara uri Imana rata iziburinda ikemera izina rya mambota shango mare gite shebifo la heni distance ebira sikala mando shero mere gite mora hari abantu bujuje imbaraga z'umwuka wera hari abantu haye imbaraga z'umwuka wera hari abantu haye yerekwa ridasanzwe hari abantu ushize umwuka wo kwiyumvamo haleluya hari imbaraga ururukije muri iri teraniro ukijije imigongo urongera uratudefa yasire urongera uratureze mando stanso urongera uratudifokuta haleluya iyo murebya bari biti by'abana b'abantu emitaso before uravuze ngo uradutwikiriye bonye ubamba amahema mu ngo zacu utubambiye amahema arata uturinze imvura nyinshi uturinze umuyaga ugiye guhuha uturinze igihe cy'inzara ayiwe Imana ishimwe dusengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda Imana yaduhaye u Rwanda tukaruvukiramo tukamenya kuvuga ikinyarwanda tukamenya umuco w'abanyarwanda data turagushimiye turagisenge ngo ugihe amahoro ugishyigikize ingabo nini n'intoya udushyigikirire mwami perezida wacu w'igihugu turasenze cyane amaboko yawe akomeye nakomeza mukingire mu izina rya Yesu turasenze cyane ukomeze kuduha amahoro uri Imana ishoboye dufite amasezerano akomeye muri iki gihugu kuzaduhindurira amateka hari ibyo umaze gukora hari n'ibindi gikora izina ryawe ni ryamamare ngaho komeza uturwaniriye kandi utugirire neza ndetse bari kugirira n'isi yose utanga amahoro ni wowe nyina amahoro izina ryawe ni ryamamare kandi bw'Imana buze ibyo ushaka ni gushima bari byo bima sabye nize ijambo ryawe tugukomera amashyi tukuvugireze mundu amen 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 amen, amen.